hari tweet yawe mbonye igendanye n'abageni bari baraye kuri stade. Yego. Kubera iki wagize reaction zimeze kuriya? Urakoze. Icya mbere nyine ni ukugaragariza urwego rwa polisi yacu kandi rwose twubaha uburyo badukorera akazi kose bagakomoka kugira ngo tumere neza, no gusaba ko niba bishoboka ibihano wenda nka biriya wenda byashaka uburyo byoroshywa, kubera ko COVID nyine nta muntu ukwiye kurenga ku mabwiriza yayo. Ntabwo buri muntu nyine, nta muntu ushyigikiye yuko abantu barenga ku mabwiriza yo kwirinda COVID. Kubaha nyine umunsi w'ubukwe no mu muco wacu, nibura kuba umuntu yako nibura bamufasha wenda bakabahana ukundi. Nabonye hari niho n'ibindi bihano, ariko buryo uzaza umugezi kuri stade ameze kuriya nyine, njyewe ni igitekerezo cyanjye natanze kandi hagashyirwamo n'imbaraga wenda n'ahandi haba hari abantu bacucitse, kuko amaresitora, amahoteli, ibintu bitandukanye, abarimo abantu benshi, hari ahantu benshi tubona abantu bacucitse, ariko abageni nyine sinzi niba ariyo mpamvu nyine wenda abageni babashyira muri stade. Ndetse ubukwe, ibirori by'ubukwe nubwo muri iki gihe bitaba biri ibirori abantu baba mbona naho bafashe barumye kujya muri resitora bakiyakira, ni ikintu gikomeye mu buzima bw'umuntu twese kubaha hano no mu Rwanda no mu muco wacu. Nibyo birori umuntu abona yexperiencinga nyine akukuye, ibindi ni urupfu, ibindi ni ukuvuka, ni ikintu kiranga mu muco wacu. Ntekereza ko nyine abantu uretse wenda n'amabwiriza n'ibindi byose nta nubwo ari ngombwa kuyarengaho, nago ntawe ubishyigikiye, ariko nibura kugira abantu bagira umutima, bagira nyine gutekereza, bagira imbamutima, ntabwo abantu ari ibiti nyine. Nyuma ikindi ni ugushyira imbaraga nibura no mu guharanira ko ahandi hakwirakwirizwa COVID naho hashyirwa amabwiriza, kuruta nyine wenda mu bukwe cyane. Nk'urugero umuntu aribaza nk'ubukwe wenda abantu bemerewe kutara abantu 20 gusa, nabwo mu rusengero kandi urwo rusengero mu gitondo baba bari bubyuke basengeramo ari nk'abantu 100. Urumva ibyo bintu, bari basengeramo ari abantu 100. Ntabwo ndi kuvuguruza ngo ibyo leta yacu yashyizeho ni byiza, ariko nanone abageni bashobora kumva ko ari ukubibasira. Hari abantu benshi bari bafite ubukwe bagiye babupostponinga, nyine ugasanga umugeni noneho kumufata ukamuraza muri stade. Ni umuntu utekereza, reba ubundi unareba na psychology y'abaturage imbere y'ibindi. Ikindi cya gatatu kuri ibyo, abageni baba bazagira abantu bakomokaho, bazagira abana, bazagira abuzukuruza, bafite inshuti, bafite imiryango. Ibibazo uwo mwana w'umukobwa cyangwa uwo mwana w'umuhungu ukunda u Rwanda urikorera yihiringa, noneho najya kuvuga love story ye ari kubwira abana be ati ku munsi wanjye w'amateka mu buzima bwanjye, ibaze nawe ukuntu byagenze. Icyo ni ikintu nyine gikomeye kibabaza imbamutima z'abantu, z'abaturage, nta nubwo ari n'abageni gusa, n'inshuti n'imiryango n'abandi. Ntacyo gishobora kugira isura itari nziza wenda ukuntu bwo kubakarira igihugu cyacu. Ni igitekerezo cyanjye kandi nawe mbikubwiye nk'umunyamakuru, ni ikintu kiri ku mutima ku buryo numva rwose kinda no kundiza pe, sinzi rwose. Birumvikana n'ukuntu uri kuvugamo. Hanyuma muri iyi tweet yawe watagenze nyakubahwa perezida wa Repubulika, ya kubera cyane iki? Ni iyihe mpamvu? perezida wacu nyakubahwa perezida wa Repubulika Paul Kagame ni umuyobozi mwiza, twigiraho ibintu byinshi. Ni umuyobozi uzumva ama speech ye menshi, kwigisha humanity, gutekereza cyane, gukora mu nyungu nyine z'abaturage, ubuyobozi bubereye abaturage, gukorana nyine, atwigisha ibintu byinshi cyane nk'uko nanabivuze, indangagaciro n'indangagaciro za Kinyarwanda. Bino bintu birimo mu muco wacu, buri bintu tunabivuma no mu muco wacu, ni ibintu nyine atwigisha. Arabitwigisha ariko nkanjye nka Clarisse nshobora nko kugira gutya, nkakora ikintu nkatsikamira wenda abaturage bo mu mudugudu wanjye, nirenga
nyine bya bindi mwumvana ibyo ngiro impamvu nyine namushyizemo ni nko kongera kwibutsa nyine inama z'umubyeyi wacu z'umukuru w'igihugu cyacu uburyo nyine tuyoboye n'uburyo nyine tukabaye twubahiriza nibura yatubwira hakajyaho ibihano ibihano yego rwose nta muntu wanga ibihano kuko mwiyubahiriza tegeko ahantu hose ibihano biba bikenewe kugira ngo ibintu kuko ubuyoboye abantu abaturage benshi cyane ariko bura ibyo bihano umunsi w'ubukwe rwose numvaga hari uburyo abageni bahanwa atari ugufatwa ngo bashyirwe imbere ya rubanda imbere y'itangazamakuru bisobanura bari kurira bari gukamira amarira y'abageni buriya rwose sinzi n'ukuntu umuntu yabyita niba ari ubukungu simbizi rwose sinzi nyine biriya sinzi no mu muco wacu wenda abakuru bazatubwire sinzi ukuntu nabikubwira birumvikana ni igikorwa kibabaje ngese ndetse nagiye mbona n'amareaction y'abantu batandukanye bagenda babivugaho mu buryo butandukanye ariko bugaragaza ko bababaye hanyuma wavuze ngo ubwira perezida wa repubulika wavuze ko atwigisha kubaha ikiremwa muntu ndetse no kumva akababaro k'abandi kugira ngo duture mu rwanda rwiza urugero uti nyamara iki gikorwa ntago kirimo ubumuntu kuri wowe nka Kararisa ku ruhande rwawe nk'uko wakoze iriya tweet ndetse n'abantu batandukanye bagiye bagushyigikira bavuga ko biriya atari byo wowe wabibonye gute njyewe icyo ntekereza ni kimwe buri muturage wese ndi umuturage ndi umwe mu baturage miliyoni b'abanyarwanda batuye mu Rwanda buri muturage wese amamiliyoni menshi y'abanyarwanda buri muturage wese agira igitekerezo cye mu rwego rwo kubaka igihugu njyewe ni cyo gitekerezo cyanjye ntabwo nanze ibyo urwego rwacu rwa polisi rukora rudukorera ni rumwe mu nzego nkunda niba ubizi nkunda imitamenwa nkunda ingabo cyane n'abapolisi barimo ntabwo rero mbyanze ahubwo nyine kuri iki kintu nyine cy'abageni rwose sinzi nyine ni umunsi ukomeye ni ikintu gikomeye cyane ntekereza ko igitekerezo cyanjye wenda ari uko ha akabaye uburyo bahanwa ubundi buryo ariko gufata umugeni ukamuhereza ukamushyira mu maso ya rubanda noneho hari interview mperutse kumva hari abageni bafashe numva noneho n'abanyamakuru bari kubabaza bisekera rwose umuntu w'umubyeyi mukuru umurajaho muri stade noneho abanyamakuru bamwe bari kumubaza bisekera nyine nk'aho bisekeje nyine barimo kumubwira bati ibintu urimo ni bike nabo batanuheje ababwiriza nabo bacucitse ibaza ariko ibintu birimo logike si byo reka igihugu giteye imbere niba dushaka ko umuntu atera reka nkubwire ntabwo dushobora kugera ku bukungu ntabwo dushobora kugera ku majyambere mu gihe hari abantu badatekereza ku mutima w'umuntu urumva ingazi ku mutima mu gihe hari abantu badatekereza ku buzima bw'undi muntu ku iterambere ry'undi muntu ntabwo umuntu azajya gutekereza iterambere rikaze cyangwa rirambye cyangwa kuzamurana n'undi afite igikomere atekereza gutyo kandi n'umuryango w'ubu bireba n'abandi aba bageni wenda nanakwibutse ko nako twese tubizi ntabwo kuriya kujya kwiyakira muri iyo resitora cyangwa muri iyo hoteli nta nubwo biba ari ubuntu ni abantu akenshi n'ubushobozi buba bwanavunnye kugira ngo just barebe ko abana babo nyine bakwicarana bakabana bakubaka umuryango nimwe navuga tugomba kubahiriza amabwiriza yo kwirinda COVID-19 icyo cyo ndanagitsindagira cyane icyo cyo no mu nkuru yanyu mu kibande ariko kandi nyine njyewe nisabira nk'umuturage w'u Rwanda nyine igihano cyo gufata umugeni ukamushyira ku karubanda ukamushyira mu banyamakuru n'amarira yose anarira yahogoye ukamukamera ukamuzuminga yambaye agatimba ukamuraza aho ngaho umva mbabarira turekere iyi interview rwose urakoze merci beaucoup nta kibazo kandi dukomeza kwihangana urakoze nawe sawa